Aha ni mu murenge wa Kigarama mu kagari ka Rwampara mu gishanga cya Rwampara mu mugezi wa Rwampara ku isaha isa 12 nibwo hagaragaye umurambo w'umugabo bamuciye umutwe bamuvukije ubuzima ubwo rwahageraga rwasanze amaraso yuzuye ndetse ari agatambara n'agapfukamunwa abakeka ko uyu muturage yaba yishwe akajugunwa muri aya mazi ibi byaduteye kwerekeza hirya abaturage bari bashungereye ari benshi ahari hahuzuye amaraso abaturage twasanze batangarije BTN TV ko ibi ngibi ubugome ndengakamere ndetse banasaba ubuyobozi ko bwakongera umutekano wo muri iki gishanga byari intimba n'umubabaro udahwema kugaragara ku maso y'aba baturage banyuze gutyo numva ngo hari umuntu wabonye mu mazi biciyemo bitampari kanza kureba hanze umuntu bakuye mu mazi bari bamwishe bamutumutwa abajyana n'ubugome bw'indengakamere n'umutekano bakawukaza yaba abashinzwe irondo ry'umwuga cyangwa polisi akajya bahibanda cyane ngaha bari kuvuga ko turi kubona nyine isura mbese ntabwo umuntu ari kubona akamuzi neza kubera iriya taburiya ntabwo isa nk'iyo yambara ariko bamubuze nyine uwo mupagasi yakoreraga ari haruguru bamatayo ntibabibonye mu kanya nko mu masaha 9 hano hapfiriye umuntu ariko ni abana baje bamusangamo hano bahita bahamagaza abantu ubwo natwe tuje hari uwo bari baketse ariko ntabwo ari we ntabwo turamenya neza kubera nta gihimba afite nta mutwe afite turamenya mu kanya mu masaha 10 n'igice saa 10 byatubabaje cyane umva duhuye n'ikibazo rwose cy'indengakamere ibi bibazo duhuye nabyo hano ntabwo byari byakabaho mu Rwanda ni ukuri pe ntabwo mu Rwanda hari umutekano uhagije ntabwo nibaza umuntu wakoze ibintu ubugome bw'indengakamere akica umuntu yarangiza akamukuraho umutwe ni ukuri byaturenze abantu bamwe imitima yahagaze ntawe uzi uwo ari we kubera ko nta mutwe afite ntabwo twakubwira ngo ni kanaka ntabwo twakubwira ngo ni uyu kubera ko nta mutwe afite buriya rero nta muntu udafite agahinda hano mu gishanga rwose agahinda karatwishe byadushenguye cyane ni intimba ndende cyane ni intimba ndende kubona umuntu apfa twatumenyere ko imvura imanura abantu umurambo bakawukuramo ari wose bakajya kuwushyingura ari imvura yamumanuye ariko biratubabaje cyane kuba dukuyemo igihimba naje nyine kureba bavuga ko nyine bahiciye umuntu hano hari amaraso uko bigenze gute ubujya bamukuyemo gutyo nanjye mbireba ariko numva bavuga ati runaka yabuze ariko ntabwo ari we ntabwo ari kureba gusa niyo nzi hari umusore witwa Matayo wambara itaburiya isa kuriya ndi gukeka yaba ari we kuko itaburiya yo mbonye nsa n'uyizi pe yari umusore ungana kuriya nawe gusa ndabona bisa sinabihamye ijana ku ijana ariko ndabona bisa ari umusore bamuzamuyemo mbona ni umusore ariko umutwe ntawe uriho umutwe bawuciye ntawe uriho ni agahinda gakabije kuko iki ni ikintu kibabaje nta muntu bitababaje ni agahinda uwo ndi gukeka ndabona ntanamubona muri aba kandi yari uwo hafi aha yitwa Matayo gusa yakoraga iki yari umukarani usanzwe ariko ndi kubona imyenda isa niyo yambaraga sinzi ubwo twavaga muri iki gishanga cya Rwampara umurambo wa nyakwigenda rutaragezwa mu buruhukiro aho ubuyobozi bwari bwa bukiri gukora iperereza Imana imutuze aheza nge ndi Imana Ishimwe Pierre BTN TV Rwanda i Kigali mvaga nshaka ko dukundana n'umuhungu ariko ntibishoboke kubera ikino kibazo mfite Aba ni bamwe mu barwayi barwaye indwara y'imidido ifata igice cy'amaguru bo mu karere ka Musanze bavuga ku nzira y'umusaraba banyuramo ku murwayi wagaragayeho ubwo burwayi ariho benshi muri bo ngo byabagezeho ingaruka zinyuranye zirimo no gucikiza amashuri kubera guhabwa akato ari indwara y'imidido ibise bikaja biranyamaze baranyingiranyaga nkanga bakanerana nkanga gukina n'abandi bantu ngo kira kimuga kire kuja ngo ko nta kintu kizamarira umuryango najaga ariko bakanena nkicaranje nyine bakakunyage no ku ishuri no mu rugo nizane ndireyo bakanga kuyerera ku muhungu twageragezaga kuvugana
abandi baramubwira kugiye kuvugana na kiriya gifite ururaruguru rungana kuriya nuko nawe akaba arigendeye birangira bikaba birarangiye nka gucyo nawe tuvuganye nawe nanje mfata umwanzuro ndavuga nawe undi muntu nzongera kuvugana nawe w'umuhungu numvaga nyafite tamaranga mutima yuko navugana n'umuntu ndaka ko kuvugana n'umuhungu numvaga nshaka ko dukundana n'umuhungu ariko ntibishoboka kubera ikino kibazo mfite n'uguhezwa byarandyaga nkabishima no kurya sinje bikazana ibisebe amaza kerwa manuka aho ni aho mpagaze mbega nkubo mpagaze gutye mbaga gatemba nibisebe niki kubera kamfashe nkiri muto ya nanari nagatangiye ku ishuri nagiye yarimwe abandi bana bakavuga ndikubanukira mvuga ntago nzasubirayo magingo ya nyuma y'ubukangurambaga butandukanye muri gahunda yo kwita kuri izi ndwara zititabwagaho uko bikwiye aba bagezweho ingaruka n'uburwayi bw'imidido kubabonye ubuvuzi bavuga ko ari uburwayi buvurwa kandi bugakira ariko najye kwivuza hano ku basevenza ubwo amazi garakama nibisebe birakira mbese batwitaho cyane hazagamo nibisebe nta bikizamo ubonekazima mbese igisigaye ni ukubyimbuka cyane nibyo numva bisigaye naho ubu babare bwaragabanyutse ubu ngubu batangiye kumvugisha Silas umukozi ushinzwe ubushakashatsi ku ndwara zititabwagaho uko bikwiye mu kigo cy'igihugu cy'ubuzima RBC asobanura ku burwayi nyirizina ndetse n'icyaba kibutera indwara y'imidido ni indwara ifata igice cy'umubiri na amaguru ni indwara yiganje cyane mu gice cy'amajyaruguru no mu gice cy'iburengerazuba ikaba ari indwara mu kiyitera cyane nuko biterwa n'abantu kuba umuntu amaze igihe kirekire agenda mu butaka atambaye inkweto noneho hakaba hari uduce tuva mu butaka twinjira mu mubiri w'umuntu none twagenda tukangiriza imiyoboro y'amazi ba mu maguru noneho iyo miyobora igatuma amazi yo mu maguru mu gice cy'epfo yifunga none amazi ntakomeza gutembera bigatuma amaguru abyimba hakabaho hazaho n'ibindi bikazaho amaga bikazaho ibisebe bikaba byanamugeza kure ku buryo ashobora kuremba akaba atashobora kubasha no kugenda ni indwara rero ni indwara itandura ntabwo iyo uhuye n'umuntu ufite indwara y'imidido ntabwo ushaka kuyanduza mugenzi wawe nk'uko tuvuze uko yandura ntabwo ukoze ku muntu ufite indwara y'imidido ntabwo ubushobora guhita nawe uyirwana Akomeza avuga ko uburwayi bw'imidido ari uburwayi bukira mu gihe umurwayi ngo yitabweho ibyo rero harimo ababihuguriwe basanzwe babikora aho zitangwamo ubwo buvuzi hakaba hari abatangiye mbere bakaba ari abantu bamaze koroherwa bamwe basubiye mu mirimo yabo abandi barakize abari basanzwe banenwa mu muryango bamwe barashatse uburyo bakoze imiryango uburwayi bw'imidido cyangwa imitimbo bishingiye ku myumvire yo hambere ni uburwayi bwafatwaga nk'amarozi cyangwa kubemba aho ikigo cy'igihugu cy'ubuzima RBC na Minisiteri y'ubuzima bushakashatsi bwakozwe indwara y'imidido nayo isangwa mu ndwara zititabwagaho ngo zivurwe uko bikwiye ku ikubitiro ubuvuzi bw'indwara y'imidido bwatangiye kuvurirwa mu kigo nderabuzima cya Hasa gikora mu karere ka Musanze magingo aya ibigo nderabuzima bivura imidido mu Rwanda bikaba bimaze kongerwa muri gahunda yo guhashya ubwo burwayi bibaho bimaze kuba 11 akabarurwa abarwayi bagera kuri 600 mu Rwanda bafite ubwo burwayi bw'imidido Janvier Kamanzi BTN TV Karere ka Musanze mu majyaruguru Rwanda Saa 5 za ninjoro nibwo mu karere ka Ruhango mu murenge wa Byimana mu kagari ka Nenyo hari humvikanye inkuru itari nziza y'abagizi banabi barebateza abasore batatu bavi nimwe maze ngo bagwa mu gitero cy'abagizi banabi aho ngo babambuye ibyabo maze ngo bagerageje kwirwanaho aba bagizi banabi bafata intwaro gakondo zirimo imihoro n'ibindi byuma bitandukanye ngo baza kubijombagura aba basore kuri batatu bavi ndimwe ikibabaje kugeza amagingo nuko ngo ababikoraga haje no kwivangamo
bari barayirondo ngo bakaza gufatanya n'aba bagizi banabi ngo maze baza kubatera ibi byuma aba basore maze babagira intere ngo gusa ari kubwo babakubitaga abasore ngo bagerageje kuvuza induru maze ngo baza kubura babatabara kandi bakwitirwaga hagati mu ngo z'abaturage bavuga ko ngo naho umuyobozi w'uyu mudugudu wa Ntenyo yazinye ngo yanze kubatabariza ahubwo ngo akababwira yuko ngo ari byo bari kwigira kugeza ubwo baje kurara hanze abaturage bakaza kubona mu rukerera bakubiswa ibyuma mu gatuza ndetse no ku matako ngo umugira neza muri aka gace niwe waje kubashakira moto maze ngo abageza kwa muganga bari benshi kuko haje bari abanyeba habanje ku bahungu baje badukurikiye urabwira ngo dukeneye abantu baduherekeza turi icyura noneho tugeze imbere duhita duhura n'abanyerondo bose bahita batangira bashikuza ibikapu n'amayungu yari afite telefone uriya afite igikapu byose barabitwara ariko ikintu dufite cyonyine ni imyenda niyo twabikije ku ntego barabashakaga nko kwicakura abona bo bashakaga kwiba bamukubise telefone bise bamukura telefone mu mufuka uriya bamukurikiye ko ari wari ufite ibikapu baramukubita ibibando bamutera n'icyuma kugira ngo bamucine iki kuko njye nta kintu ngera inyuma yabo nta kintu nari mfite njye naje nje kubatabara nari mvuye i Kigali ku mugoroba ngeze ku Ntenyo mpamagara abavandimwe banjye ngo baze kumfata mu kudutega twafashe ibintu byacu dutashye bahita badutangirira mu nzira ubudebye nawe twari tuvuye nta na metero 300 zari zirimo badutangiriye hafi aho rwose kuri transifo yo ku isoko ryo ku Ntenyo aba basore bavuga ko ngo impamvu babuze ubutabazi babona ko ngo umuyobozi w'uyu mudugudu wa Ntenyo yanze kubatabariza bitewe n'uko ngo hari bamwe mu bayobozi bari bashinzwe irondo bagize uruhare mu kubakubita ndetse bakabambura n'ibyabo bafatanyije n'aba bagizi ba nabi bari bitwaje imihoro ndetse n'ibyuma bitandukanye bakoresheje babakomeretsa ibi byaje gutuma umunyamakuru BTN TV yerekeza muri Centre de Santé ya Byimana aho abasore barwariye maze dusanga aba bagizi ba nabi babagize intere nubwo abaganga bakomeje kugenda babafasha twaje kuhava bamwe baberekeza mu bitaro bya Gitwe abandi nabo berekeza mu bitaro bya Kabgayi gusa ariko kuri ubu bifuza ko ngo bahabwe ubutabera bitewe n'uko ngo ababakubise hari bamwe muri bo bamenye by'umwihariko harimo n'aba bari bashinzwe irondo bagize uruhare mu gufatanya n'aba bagizi ba nabi babateragura ibyuma bari bafite ibintu by'ibikone by'ibibando byinshi ariko bagiye baduteragura n'ibyuma uko twari turyamye aho hasi badusakasaka amatelefone byose baratwara ibikapu byose barashwanyaguza ibintu byose byari birimo byose babitwaye nta kintu na kimwe twasigaranye barabajura ariko baje kwivangamo n'abantu bari bari ku irondo abo twabashije kumenya njyewe nk'uko kubera ko aribwo nari nyine nahagera abantu bahunana bazi uretse umuhungu umwe bakomeje kuvuga umuhungu witwa Nyange niwe nabashije kumenyamo ariko haje kubonekamo n'undi wiganye na murumuna wanjye nawe aramumenye numva twaraye hanze twabuze ubundi bufasha twabuze ubutabazi turembye tumeze nabi ubwo mudugudu we yaje kuza turahararana ariko aho bukereye bagera umucuruzi wo ku Ntenyo niba utugiriye impuhwe aratuzana nyine adutegera moto tuzana hano kwa muganga mudugudu nawe yabanje kugerageza guhishira iby'abantu bo ku Ntenyo kuko hari harimo n'abanyerondo benshi kandi byagaragaraga ko nawe hari mwabazi akagerageza kubakingira ikibaba kuko yabanje kutubwira ngo nitubyuke dutahe n'ibyo turimo twigira ntacyo twabaye icyo dusaba ubutabera ni ugukurikirana abo bagizi ba nabi ndetse n'iryo rondo kuko abantu baba bapanze ku irondo baba bazi abapanga irondo baba bazi bakagerageza kudukurikirana ibyo byacu kuko twahohotewe mu buryo bukomeye twaziza akarengane kuko nta muntu muri abo ngabo twari twigeze duhura nta n'uwo tuziranye bagiye kunyereza igiti Mutabazi Patrick ni umunyamabanga nshingabikorwa murenge wa Byimana aganira na BTN TV avuga ko ngo aba basore bakomerekejwe cyane baje guhabwa ubuvuzi bw'ibanze ndetse anagaragaza ko abakekaho gukora aya mahano bamwe muri bo batawe muri yombi abandi ngo bakiri gushakishwa uyu muyobozi avuga ko ngo hari umwe mu banyerondo waje gutabwa muri yombi wagize uruhare mu kuza gufatanya n'aba bagizi ba nabi mu by'ukuri abakomeretse ni abantu batatu umwe yakomeretse byoroheje ku kaguru bigaragara ko ashobora kuba ari nk'inka tournevis bamuteye mu kaguru mu gihe barwanaga
undi yakomeretse ku rubavu naho bigaragara ko ari tournevis bamujombye mu gihe barwanaga undi nawe yakomeretse ku munwa ikigaragara nuko ari abantu babateze nyine mu masaha 5 hanyuma bamaze kubatega mu kubarwanya bashaka kubambura ibyo bintu haza gukomerekeramo nabo bantu batatu umuntu umwe muri abo umuntu wafashwe asanzwe ari umunyerondo ariko yari ya joininze itsinda cyangwa se yari yasanze iryo tsinda ry'abantu babajura ariko ntabwo ari irondo nyirizina ryagiye kwataka abantu mu byukuri niko byagenze muri aka karere karwangwa amazi iminsi humvikana inkuru nkizi z'abantu bategwa mu masaha nimugoroba bakabambura ibyabo abagerageje kwirwanaho bamwe muri bo bakabatema abandi bagakubitwa iki kibazo kikaba gikomeje guteza umwuka utari mwiza mu baturage batuye muri aka karere karwangwa bagasaba ko ngo ubuyobozi bw'akarere karwangwa bwahagurukira aba bagizi banabi bakomeje kugenda batega abantu ndetse bakagenda banakoresha intwaro gakondo ari nazo bakoresha babatemesha ni BTN TV ngendi mahoro Samsoni ahandi ndi mu kagari ka Ntenyo ndi mu murenge wa Byimana ni mu karere ka Ruhango mu ntara y'Amajyepfo.